Ah, umujene, oya, wireba ku ruhande. Ndavuga wowe wigize nigga school, ngo urarenze, ngo uri uwa danger, kandi njye nawe tubizi neza ko uhamanya n'umutima wawe ko nta kintu kirimo, ngo uri uwa danger, ngo witevera icyana cya danger school, udufaranga twose urikokora ukajyana muri kantine ngo wemeze icyana. Ese papa wanjye, ujya wibuka ko utwo duceri uba wadukuye mu kiyede? Baravuga ngo igihembwe kirarangiye, ngo vakansi irageze, warangiza ukababwa kuko utifuza gusubira muri vakansi uzi ikiberamo, warangiza ngo uri uwa danger. Papa wanjye, iby'amazeri byo ntitwabigarukaho kuko bulletin ya nyuma ntawe muyihatane, warangiza ngo uri uwa danger. Uwo mwana si uwawe, papa wanjye, waripashe. Zibukira, rekura, ntunyumve nabi, nitira. Ah, motari, motari, ndavuga za motari zidutwarira abashiki bacu, namwe igihe kirageze ngo bajye babaza aho muba mubajyanye. Gusa ikibazo cyanjye kiragira kiti: motari, ese iyo mubajyanye bababwira ko abagiye kubakira ari basaza babo cyangwa ari babyara babo? Oya, wenda ibyo kuba mutwara abantu ntimubibagarure, ibyo byo twarabyirengagije, twarabyakiriye, twabigize nk'umuco. Ariko kuri mushiki w'umuntu, attention, ubufatanyacyaha original. Iki ni cyo gihe rero ngo RIB na polisi namwe babakurikirane, bababaza aho muba mubajyanye. Bakubona umujyanye, bakubaza iyo umujyanye, nawe ajya kugutega akakubwira ibintu ukumva ntibisobanutse, ureka kumutwara. Erega dore biranoroshye kugira ngo umenye ko ako kana kagiye mu manyanga, nuko najya kugutega araguha telefone ngo witabe umuntu ugiye kukurangira n'uri bukwishyure. Mota, ibyo bintu ntibyoroshye, nimudufashe, mufashe n'igihugu. Ntimunyumve nabi, cawu cawu, nihitiraga. Umunsi reka nibwire utu twana twa segonderi niko mwatwana ko mwagize amahirwe yo kwiga shahu. Twebwe buriya atandatu yacu ya primaire arabaye, no kuyarangiza byari ingumu. Ariko reka nibwirire aba bana b'abakobwa bashaka, mwatukobwa mwebwe, utwo dukondo twanyu muje kutwereka muri vakansi, ninde wabibatumye? Ese basi utwo dukondo kudushyira hanze birinjiza tubimenye? Uramutse upostinze ifoto uterekanye agakondo, waba wumva utameze neza? Sha mwa mwe, nimwiyambike neza, mwitwerekanye imikondo yanyu, mwikishinga abasazi musanze hano hantu. Mujye mubanza murebe abo mureberaho niba ari bazima, mubone kubikora. Shyire mu bwenge mwa bana mwe, imbere ni heza. Ciao ciao. Wagwani wagwani. Abana bato, ngo muje muri vakansi, ariko ngo mucitse ba animateur na ba animatrice, ngo hari ibyo bababuzaga gukora, ngo hari ibyo bababuzaga gutunganya, ngo murabacitse, muzi kwisanzura hano hantu. Barabura se hariya mu ishuri aho mwari muri? Burya turiya twana biriya mwakoraga twari dufite impuhwe, two turacyafite umutima, tubagirira n'impuhwe. Ariko abo musanze hano hanze barabaga, papa, barabaga nta kinya. Hari abasore bafunzemo fresh, bameze neza cyane. Inama nabagiye: stay close your legs, don't open your legs to anyone. Ah, noneho muranyica, nihitiraga, ntimunyumve nabi. Wagwani wagwani. Uyu munsi namwe mwa basore b'ibibwa, mwereka amagaruke. Ubu ndabizi bamwe muri mwe bashyushye ngo isenene zaguye, utwana twa segonderi twatashye, ibiciro byose byagiye hasi, ngo ni ukukishyurira moto cyangwa agakapsi kagera mu rugo kakamafata cyangwa kakarya agafiriti, ibintu bikaba birabaye. Ese sha, barakuroze cyangwa? Ubu se nkwibutse ko i Madrid Mageragere hakiriye umwanya wawe, nkwibutse nanone se ko RIB yo itajya iryama, ihora iri maso? Do ni ukugutwara transit 25 tukubura. Sorry, aretse akana k'abandi kakiyigira, ukareka kugatesha umurongo. Mbaye nk'uburiye, nihitiraga, ntunyumve nabi. Ciao ciao. Wagwani wagwani. Abajene, abajene, ngo mwaje muri vakansi, muje kurya iminsi mikuru, ngo Noheli n'Ubunani, muje kurya umwaka. Ikibazo ni kimwe, ni uko mutari gutuma twitekereza, muri gutuma turuhuka. Telefone ntiziri kuva ku matwi, muri guhora muduhamagara, mudusaba amafaranga y'iminsi mikuru, aho muri kutwishyuza ayo mwatugurira. Cyangwa muryame musinzire, mutegereze itariki yo kujya kwiga. Itariki nigera muzajye ku ishuri. Hano hanze nta kintu kiriho, abajene, nta kintu kirimo kabisa. Niba mu rugo uri kurya ukaryama, ibyo ngibyo birabaye. Mwigumya kudutesha umutwe mutubipa, dore ko nta n'aya mayinite muba mufite. Ntimunyumve nabi, abajene, gusa njyewe nihitiraga. Ciao ciao. Wagwani wagwani. Ahubwo nimunyemere nibarize aba bana b'abakobwa, cyane cyane nibarize utu twana twa segonderi tuje muri vakansi. Bamwe numvishe bari kutwita udusenene. Nyuze ahantu bavuga ngo udusenene twaguye. Reka mbibarize ko vakansi iyo igeze aba ari umwanya wo kuruhuka, mukaza mukaryama, mugashira umunaniro, mugafasha ababyeyi uturimo, erega mukarya no ku kiryo cyo mu rugo, mukumva uko kiba kimeze sha, mukiyibagiza abantu materi. Ariko reka nivugire ko ab'i Kigali bo batumye moto bazituzamuriraho, ibiciro byazamutse kubera ingendo zidashira z'utu twana tw'udukobwa tuje muri vakansi. Ninde wagiye? Ninde wagiye? Ni aba bana baje muri vakansi. Urajya mu kwishakira inzoga mu kabari, ugasanga inzoga zazamutse, ibiciro byatumbagiye. Wajya kwishakira icyumba cyo kuruhukiramo, ibyumba byashize, ngo biri gusaba kubukinga. Babyeyi, mwegure utunyafu pe, kuko njyewe byandenze. Bana, ntimunyumve nabi, njye nihitiraga.